Yizereka nongere mbifurize ibihe byiza, nizere ko mumeze neza cyane. Reka nizere ko kabisa mwese mukomeje kugenda mudukurikirana hano umuherereye, mukomeje kugenda mugira ibihe byiza. Bantu mwese rero muri imuhuta enye hongeyeho umujyi wa Kigali, reka nkomeze kugenda mbasuhuza kabisa, nkomeze kugenda bifuriza amahoro y'Imana n'imigisha, cyane cyane mwe mwese mwamaze gukora subscribe. Birumvikana rero mukomeje kugenda mukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye, mukomeje kugenda mukurikirana ibiganiro by'Inyenyeri TV 7, aho tugenda tuba agezaho amakuru agiye atandukanye ajyanye n'imikino. Maze neza kabisa tugenda twibanda kuri ekipe ya Rayon Sports. Umunsi rero ushobora kuri kwibaza ngo tugiye kwibanda kuki cyangwa se twaguteguriye iki, ariko ni amakuru meza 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 cyane kabisa. Muri ekipe ya Rayon Sports, umuganga wa Onana amaze gutangaza mu kanya gatoya kabisa abijyanye n'uburyo uyu mukinnyi ameze mu bitaro. Uraza kumenya operasiyo yamukorewe kugira ngo abashe kuba yatora agatege, ariko nanone waza gusa umva neza icyo bisaba kugira ngo uyu Onana azagaragare mu mukino. Ekipe ya Rayon Sports ifitanye n'ikipe ya APR Football Club ni umukino wo kwishyura bafitanye mu cyumweru ugitaha ku munsi wo ku wa kane, niba nibuka neza nibwo umukino uzaba. Ekipe ya Rayon Sports itana mu mitwe na ekipe ya APR Football Club. Abantu benshi bakomeje kugenda bagaruka ku izina Onana kubera ko ngira ngo ni umukinnyi wagaragaje imbaraga mu mukino ubanza. Navuga ko kuba yaravuyemo mu minota ya mbere cyangwa se yaravuyemo umukino usa naho ugitangira, abantu benshi bavuze ko aricyo kintu cya mbere ekipe ya Rayon Sports yazize kuba itarabashije kwitwara neza cyangwa se gutwara amanota atatu imbere ya ekipe ya APR Football Club. Ubwo rero turaza kubinyuramo neza, tuze no kumenya perezida w'ikipe ya Rayon Sports wamusuye kuri uwo munsi ku munsi w'ejo, tuze kumenya icyo yamutangajeho ndetse n'ibihuriranye n'umuganga byose n'ibijyanye no kuba yavurwa gake, ariko hari ibisabwa umuganga yamaze gutangaza kugira ngo abe yagaragara umukino wo ku munsi wo ku wa kane. Ubwo rero birumvikana turaza kugerageza kubinyuramo, tugende no mu makipe agiye atandukanye, birumvikana agiye atandukanye, ariko turaza kuganiriza abafana kuri nimero yacu ya telefone umaze kumenyera, ni 0744 2289 kabisa, kugira ngo umaze kumenyera ko iyi ari nimero ya telefone tugenda twakiraho ibitekerezo byanyu kabisa, tukagenda tuganira, tukagenda tumenya uko bimeze, twumva ndetse n'uko aho mumeze abo baboherereye muri rusange. Social media zacu zirafunguye, birumvikana twagiye tubahera za amatopic agiye atandukanye, banakurikiza na page yacu ya Facebook ni Inyenyeri TV 7 kabisa, page yacu ya Facebook kabisa, ushobora kugenda ukahanyarukira hanyuma ukagerageza gutanga igitekerezo cyawe, ukagerageza gutanga n'inyunganizi muri rusange. Ubwo rero tukagerageza kungurana ibitekerezo tunarebera hamwe ibyo mwifuza muri Rayon Sports nka ekipe yanyu, kubera ko ahangaha tuvuga Rayon Sports. Ubwo rero ibitekerezo byanyu kabisa ari kugenda mbisoma numva uko ni bimeze, yenda mbisoma kabisa. Ati nitwa Valerie Imanirakiza, ati Onana byaba byiza agarutse kubera ko atagarutse n'ubundi nta kipe twaba dufite, ubona ko ariwe mukinnyi idushingiraho twubaka ekipe yacu muri rusange. Ati rero ati nitwa turebe neza, ati nitwa Nige na Redemptus, ati ekipe yacu ya Lyon
ya Rayon Sport ati kabisa ati twiteguye kuzatsinda ikipe APR umukino wo kwishyura ati kubera ko urebye ahanini dusa naho noneho turi kugerageza kwitegura kugira ngo hatazagira noneho uburyo rwose dusitaramo ariko Imana idufashe Onana agaruke. Onana niwe mukinnyi niwe rufunguzo rwacu muri Rayon Sport. Nitwa Jazir. Ese ibivugwa byo gusebya ikipe yacu muri Rayon byavuzwe na ba nyirabyo cyangwa bafite inyandiko n'amajwi nibihe? Ubwo Jazir araza kutubwira ibyo bari kuvuga bavuze basebya, birumvikana kugira ngo tuze kumenya kumenya uko bimeze kabisa. Nawe azagerageza akute kwingi arase kungira kugira ngo atubwire neza dufate umwanzuro cyangwa se dufate umwanya uhagije kabisa kugira ngo tubashe kubisesengura natwe birumvikana kabisa. Hanyuma rero ndabona abantu benshi abantu benshi ko Arsenal iminzani yo kuri Arsenal kabisa, inzani yo kuri Arsenal abantu matwita banditse kabisa ntabwo ariko Arsenal yababaje abantu benshi. Newcastle yakubise Arsenal ibiri ku busa mu kanya gato. Rero jema yitego bitsinze, ubona ko rwose ikipe ya Arsenal yaraye ikoze ibara niko nabyita, iza gutsindwa ibitego bibiri ku buso. Abantu benshi baravuga bati yampaye nkati ibintu bibiki kabisa, atariko rero nihatari kweri nihatari natari ubwo rero Arsenal rero ntibuze ntibuze Big Four natari kabisa natari. Ubwo rero reka twinjiye neza muri iyi operasiyo ya Onana kabisa kugira ngo abantu bayumve neza, bumve uko bimeze, bumve uko ibyo umuganga yatangaje ese bimeze bite byo gukira kwe muri rusange. Ku munsi w'ejo nibwo umuganga uvura Willy Esombe Onana yagize gutya kabisa atangaza byinshi ibijyanye n'uburwayi bwa Onana cyangwa se bijyanye n'imvune ya Willy Onana Esombe kabisa. Hanyuma aza kugerageza kugaragaza verisiyo y'uburwayi bwe, agaragaza uko ahagaze kugeza ubu ngubu. Abantu benshi cyane kabisa ubona ko bari biteguye kuza kumva imyanzuro, bari biteguye kuza kumva imyanzuro kabisa ijyanye n'uburwayi bwa Onana, kubera ko n'umwe mu bakinnyi Rayon Sports ivuga iti twagiye kumubura noneho ku mukino wa APR twaba dufite ibibazo bikomeye cyane. Ubwo rero umuganga usanzwe uvura Onana kabisa ku munsi w'ejo nibwo yatangaje ko Onana imvune ye isa naho iri koroherwa, ndetse atangaza ko hari icyizere ko uyu Onana yazakira cyangwa se yazagaragara mu mukino ekipe ya Rayon Sports ifitanye na ekipe ya APR Football Club mu cyumweru gitaha. Ubwo ni umukino wo kwishyura abirumvikana, ariko atangaza ko ibyo byose bigomba kubaho kuri kondisiyo imwe gusa, ariko Onana agomba kubaho nta telefone nta kintu gito afashe cyangwa se akajya afata ibyanya no gutunga umubiri we gusa, ibyo amatelefone agashyira ku ruhande kuko ngo imvune ngo nubwo ari imvune mu maguru ariko ngo bisaba no kugira ngo uruhuke neza, ntagire ibintu bya stress biza kukuvangira cyangwa se mu mutwe wawe ngo waze kwivangamo utundi tuntu tujyanye n'ibindi bitekerezo bitandukanye n'uburwayi bwe cyangwa se bitandukanye no gutekereza ku ubuzima bwe muri rusange. Ubwo rero umuganga yavuze ati Onana birashoboka cyane ko yazakina umukino wo kwishyura na ekipe ya APR Football Club za mu cyumweru gitaha, ariko nanone aravuga ati ibyo byose bizashingira ku myitwarire ye cyangwa se discipline, kubera ko niba ari umurwayi byanga byakunda agomba kugira uburyo yazitwara cyangwa se agomba kugira imyitwarire ye
imyitwarire ye muri ubu burwayi bwe kugira ngo abashe kuba yakira, kubera ko ngo imiti ari guhabwa ni imiti ifite atansiyo, andi ni imiti isa naho iri kwihutishwa kugira ngo barebe ko yahita avura. Ubwo ngubwo rero amakuru meza muri Rayon Sports, hanyuma twizere ko rero ku munsi wa kane tuzamubona mu kibuga akinira ikipe ya Rayon Sports. Ndabashimiye cyane, nshimiye uburyo mwadukurikiranye, nshimiye uburyo mukurikirana Inyenyeri TV 7, hanyuma tuzasubire ku munsi w'ejo nano tugenda turebera hamwe amakuru azabagezweho muri ayo masaha.